batuzaniraga ibishyimbo, batuzaniraga ibirayi, batuzaniraga ibijumba, natwe tukanahinga tugahinga. Nuko madamu buriya yarahinze cyane, uretse kujye byari byarananiye, nageragayo nakubitaho nkumva imbavu n'ijosi birahiye. Nuko nkamubwira nti ari aho ngiye gusengera abantu cyangwa ntabwo byanyoroshye. Reka tubasuhuze muri uyu mwanya, tubifurize kugubwa neza aho muherereye ku isi hose hatandukanye, abari ku mugabane w'i Burayi, reka mbasuhuze bari muri Amerika, Australia, muri Afurika n'iwacu ndetse na Aziya, muhabwe umugisha n'Imana. Ikwihumure TV nk'ibisanzwe, hanyuma sindi ngenyine muri cya kiganiro ihumure ry'uyu munsi. Ndashaka ko tuza kugaruka ku buhamya bw'umukozi w'Imana, nk'uko benshi bakunze kubidusaba, dukunda kwita cyane umwigisha, kandi ni professeur, ni reverend pasteur. Turi kumwe, araza gutangira twibwira, hanyuma aze no kutuganiza cyangwa se kudusangiza ku buzima bwe cyangwa se ku rugendo rw'ubuzima bwe. Kubageza uyu munsi ari ikitegerezo cya benshi, hari ahantu anyuze, hari ahantu aciye, hari ibyo anyuzemo byinshi. Bajya bavuga amagambo akomeye, bakavuga ngo umusaza kenshi ni igitabo. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko uyu musaza abitse byinshi, bisobanuye ko igitabo kirimo byinshi. Iyo ufashe umwanya wo gusoma umenya byinshi, iyo ufashe umwanya wo kwicarana n'umusaza, umupapa ukuze abazi byinshi, hari ahantu aba anyuze abaciye muri byinshi. Rero uyu mwanya rero tugiye kugaruka tuganiza, ase kutwibwira, hanyuma atangire anatubwira kandi ahakomotse, ahaturutse, ndetse na Imana imugejeje umunsi. Karibu umushumba wacu. Murakoze cyane Emi, Imana ibahe umugisha. Nshimiye Imana muri iki gitondo cya kuraya manywa ko Imana impaye ubuntu bwayo kugira ngo tuganire, kandi koko ngezeho abantu ubuhamya bwanjye mbatekereza amateka. Nitwa Vicente Rwibasira, abandi umupasiteri muri iki gihe nkorera mu itorero ryera rya Bethesda cyangwa Bethesda Holy Church, ariko iwacu ni mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma. Aho niho navukiye, naho narerewe, naho nakiriye agakiza, ndetse ni naho natangiriye umurimo w'Imana. Ahagana mu mwaka w'1977. Hanyuma niho nabaye rero mu buzima butandukanye, abanejejwe n'Imana rwose mu mutima ko ngiye kubaha ubuhamya. Najya gusomera ijambo ryanditswe muri Timoteyo mbere y'uko ntangira, wa kabiri igice cya mbere umurongo wa 8, yavuga ngo nuko ntukagire isoni zo guhamya umwami wacu cyangwa izanjye imboheye. Gitumye nsomera ijambo muri iki gihe, turasa naho hari uburyo bwo guceceka no gutwikira ubuhamya, kandi kutabutanga, kutabuvuga, birasa naho bikinga imiryango ku bantu bashaka agakiza, ntibamenye uko abantu baba baragiye bakizwa, uko abantu baba baragiye bahura n'intambara, none bigatuma abantu bapfa kwinjira mu gakiza ariko nta buhamya bundi bafite. Nshimiye Imana rero ko hateguwe uburyo bwo kugezaho abantu buhamya, kandi nibwira ntashidikanya ko buzafasha abantu benshi kumenya uko Yesu ariho atanga agakiza, kandi ndetse akiri uko yarari n'uyu munsi. Mwumva rero natangirira ubuhamya bwanjye bufite ibice byinshi, nzagenda mbutanga buhoro buhoro. Bufite ibice byinshi: igihe nakiriye agakiza, mbere yo kwakira agakiza, igihe nakiriye agakiza n'umuhamagaro w'umurimo w'Imana n'intambara zo mu murimo w'Imana kugeza n'uyu munsi wa none, ariko nanone n'ubutabazi bw'Imana mu murimo wayo. Kuko dukomeje no kuvuga intambara gusa, abantu bazagira ngo uyu murimo ni n'umunyentambara gusa, ariko harimo n'umugisha, harimo n'ibyiza Imana iduha. Ndi umugabo wo kubihamya rero, kandi ngira ngo namwe hari ibyo muzi Imana yankoreye ku buryo bugaragara. Navukiye mu muryango udakijijwe. Iwacu hari akabari, iwacu hanyweraga abantu ku manywa na nijoro.
ubwo nari umwana muto abantu bakajya bazi wacu bakahanywera kabari kabaga mu nzu mama yari umunywi papa yari umunywi tukajya kuryama aruko abanywi barangiye mu kabari ubwo murabyumva ibyo naribaga byari inzoga byari ibindi bya kuko n'abasambanye basambaniraga mu rugi wacu nabyo nkabibona njye nshimira imana nkavuga ni iyo nkura simbona gakiza byajya kumera bite ko ari ibintu byari byarafashe mu mutima kandi bikomeye maze kuba musore tangiye kwiga nako ntangiye igihe cy'ubusore no kuvuga ngo nagiye muri primaire birumvikana ndiga ndakomeza ariko ngeze igihe cy'ubusore nange ntangira kwinjira muri ibyo bya gusa mahirwe yanjye imana yarandinze sinajya mu busambanyi ariko inzoga narazinyoye cyane ndetse cyane rwose ayo inzoga cyane hahani numva ko nzinyoye hari gihe rwose umuntu njyamura n'abantu bakavuga ati inzoga yenda ziza uko ziryoha kuko nazumviraga n'abantu abantu kabari twageragaho nafataga inzoga icyo gihe twanyweshaga umuhanga ashyira mu kanwa nka ijundi ku minota nk'umwe nayicwira hariya bakayireka iyo nzoga yose ntibayinywe narayinyoye rero ndayinywa ndayumviriza numva uko imeze nkurandwa umunwa muri wacu ari abanywi ari ukuguka ikindi kintu nakundaga gikomeye cyane mu buzima bwanjye nakundaga urugomo no kurwana pe ku buryo numvaga aho abantu barwanira naba nkoze urugendo nka rwihorera nkajya kumva urwo rutaru niko twabyitaga nkajya kumva iyo ntambara iyo ndwano barimo barwana nkogeza rero najyanwaga ni najyanwaga no kogeza nkayemi yabarwana nuriya nkavuga nti hari nibyo yavuze naramwumvise ahubwo mududi ibyo bintu bibamo byo gukunda urusaku no kurwana ikindi nagize ibyago byo kwangwa n'abantu babakobwa ni nacyo nyirango cyandengeye gituma nasambana twajyaga mu mbyino zo mu cyaro za kera ariko twahagera jyewe simbo numbyinisha bigatuma ndakara rero rimwe na rimwe nkajundika nagendaga mfite umujinya njunditse peteroli uwo duhuye narakaye nkayimuvuma mu maso umunsi umwe nayivumye musaza ukurikira wavukanaga na papa ntabizi kubera umujinya niki nuko ndagenda mbaho muri ubwo buryo bubi bw'ibyaha nuko byaha birantegeka neza mpinduka umunyabyaha nk'abandi ariko narabatijwe ku gahanga nakomejwe meze neza mu idini cyokora misa yo twayijyagamo ku minsi mikuru ndibuka ko twajyaga twitwaza inzoga mu misa tukajyana amacupa mu makoti padiri yatangira kuzamura karise avuga ati mwakire umwe mwese natwe tukazamura amacupa y'inzoga urumva rero mu by'ukuri ibyaha bigutegeka bigukoresha n'ibintu bitagakwiye kuba bikorwa n'umuntu wanarezwe urumva nta naho nanarererwaga nta n'uburere bwo mu rugo nta n'ubwo mu ishuri kuko na inspegiteri cyangwa ubitaga metere mukuru w'ikigo nawe yari umunywi yanyweraga iwacu ku buryo saa sita hari igihe inzoga twabaga turangije kwiga tugahita tumanuka tukajya mu rugo urumva ari we nta burere mubonyeho n'ababyeyi nta burere mbabonyeho nuko nihindukira umuntu umeze gutyo bibayaho imyaka nyine irashira ati muri ubwo buzima ndabikora inzoga ndazinywa urwindwano ndazirwana ndibuka ko wenda akantu kamwe munsi umwe rwose twigeze kujya guterura umukobwa ahantu twanateruraga n'abakobwa tugiye guterura umukobwa njyana n'umuhungu umwe w'inshuti yanjye witwa Kayibanda turagenda Kayibanda ari agahungu gato k'akanyantege nke nuko dukubita urugi rw'urupangu turinjira ku manywa aho yahani nka nimugoroba nka saa kumi n'ebyiri n'igice gutyo turagenda twajya gushaka guterura umukobwa witwaga Nyiraneza
w'Imana afite mukurengera neza w'umujandarume ariko nitwamenya ko yaje muri konje maze dore cyabaye are mira kayibade we winjire mbere yinjiye mbere asanganyira neza ni uhari wa mujandarume aramufata kayibana numvise ari ngo yego rwibasire we ngo baramfashe amaze hage sinzi ukunda simutse ukugwa buragica inkuru kandi umukobwa papa we yari umwarimu murangira kandi papa niho yasengeraga afere ibibaye nini aho ati noneho babahungu uko wa musaza baje gukora aya mahano hagenda agenda acika ndacika genda nibaza ibi bintu bizagenda bite wenda sinabirondo ariko Imana yagiye irya irebera abantu badakijwe irabinkiza mbona bimbu hejuru ariko sigara nibaza nkajyane awumbonye akabati ariko ubu uzageza wowe wumva ubuzima bwawe buzagwa ndagira ngo abantu bazatwumva no mu buhamya hari banabimenye hari igihe mu byamaherezo ukazabakondane nabyo bikazatuma upfa bikazatuma ucibwa muri sosiyete bikazatuma ucibwa muri sosiyete y'abantu abantu bakakugira igicibwa ibyo bintu byari kuzangira igicibwa neza paze tukira aha mwe mugiye kumutura nk'umujyanye tumujyane nyine ngabo umugore wacu mwembise twembi kabisa twembi rwose eshwe yanizuka urumva nyine mu bitekerezo itwari twanyoye nibyo bya mbere twasinze nta no gutekereza ndamujyana he ntazugira nta kintu ufite ugiye gutera umuntu w'abandi en plus ugiye gutera umuntu wo mu rugo umwana w'abandi wanarezwe sinikirara we nahuriye nacyo ari urumva rero mu bitekerezo by'umunyabyaha nta kwitangira abanyabyaha burya benshi ntabwo bitangira ntumva ngo umuntu yageze hariya yambaye ubusageze ate akenshi ibitekerezo bye mu mutwe we nta mibare irimo nta no kwitangira byarangiye nyamuhungu bigenze bite byarangiye bamufashe baramufashe baramukubita aramukubita kuko baramutosa aravuga ati nari kumwe na rwose ndavuga nturamenye uba nanjye yewe ndamwihakana baramukubita nyine urumva nuko birangiye araza arambwira ati sha umpemukire ko tujyane ntabwo nese koko bari kudukubita twembi ibyo bigatanga urumva rero nashatse kuvuga ibi ngira ngo n'uyu munsi hari abo twumva mu ntara zimwe na zimwe ngo baterura abakobwa b'abandi n'abagore b'abandi biriya bintu ni umuco mubi biriya bintu ni ingeso mbi biriya bintu ni byaha bikomeye ahubwo dukwiye gusengera abanyabyaha nyine bagakizwa bakabivamo ubuzima burakomeje ubuzima burakomeje urumva hagataho ibyaha byo ni byinshi birumvikana cyo guhuguza byo kubeshya byo kuriganya by'ibiki byari byinshi kandi mwe mugeze igihe cyo kuba muri abasore bagaragara abasore bagaragara twagombye kuba dukora twagombye kuba dufite imirimo twagombye kuba twirwanaho ariko ibyo bintu byo kunywa inzoga ibyo bintu byo gucura mu bwenge bitutwara iyo ngiyo hanyuma rero bibaye muri 77 ngira ngo hari mu kwezi kwa munani haza ubutumwa iwacu bwiza buzanywe n'abapentekosti aribo babaye ADPR icyo gihe ntabwo bitwaga abadeperi bitwaga abapentekosti niko bana bita bati ni ba mungu umwemwe umuntu aguhubukiye w'umukobwa wabigiyemo mbere arazanyura hari akabari n'abagaho kitwa ko kwa gahutu mwene da ako kabari nakabayeho ako kabari nagatinzeho ako kabari nakamwereyeho aho niho nabaga hariho n'igihe twabaga twasinze rimwe na rimwe ako kabari ko kwa gahutu nakibyeho amacupa nta bukumbi amavide twaranywaga none wamara kunywa ugiye rushya twamaraga ibikuti birebe ukajya rushyiramo utundu ya ako nako nari nkaguye Imana inkingira ukoko munsi umwe baramenya ko niba amacupa umuhungu umwe witwaga Nzeyimana we yari nyirako wacuruzaga aravuga ati nzamukubita yinjiye ninjira mu kabari naka icupa arakinga ashyiraho aravuga ati sinkurihisha ibindi ndagukubita unoze
macupa wibye turayaza umubare ugendo yaheze ariko na ukuntu mweneza ngiye kumva hari umugabo nakoreraga witwaga Marembo yari igihanganje aho muri karitsiye araza arabaza ati ntabwo basubiri hano babura uko bigenda avuga ndi hano ati kuri muzo ntibanyingira ge uzize iki niho barambeshyira kore kandi ntabwo bambeshyira Marembo aravuga ngo niba hari ibyo n'abacupa bayambwire yose ndayishyura ariko nzire mu kazi mbohorwa icyo nacyo cyambere inyigisho buriya Yesu yatubereye igitambo aritambika ibyo twagomba kuzira n'ibyo twagomba gupfa warabizira aritambika arandihira ndagenda kukabari rero uko nakahabaye niko nagiye kugira ntya mbona umukobwa umwe arahaza arandarika abati use tujye gusenga mbonye rero umukobwa unkunze kandi nawoze batangura tuda ubwo namba iki daba ibintu by'intasi yacika guritse nta mweto nta kindi kintu ndamukurikira tujya mu rusengero ngo mpagere mbonye tugiye kwinjira mu rusengero ntabane ntabane wapi sitari kangwi turinjira hari ahantu tibiragenda ndagenda amagara mu muryango abantu baranyinginga ati waje ukicara rwose ariko nanjye nkanata naje kubimenya nyuma barareye umuntu wambaye gutyo ariko bamugiriye urukundo reka dusaba abantu bakira abantu ku nsengero bari abantu binjiza abantu bari aba protocole ntibinjize umuntu ntabwo bazi icyo azavamo niyo yaza yambaye nabi niyo yaza sana niyo yaza bamuzi muko ari ruharwa niba mureke bamwinjize bamufate neza icyo gihe ntabwo nari nzi ko nzavamo umuntu nabo nta wacuwa gukeka ko navamo umuntu umeze gutyo muzima aranyinginga aranguya guya ninjiramo uwo munsi ibyo nabonye se ntabwo nzigera mbyibagirwa harimo umuntu uri kuririmba indirimbo ijana na gatanu mu gakiza ivuga ngo nari mboshywe rwose mu mwijima mwiza ngo sinari nzi Yesu wavuye mu ijuru ngo yambohoye ingoyi zose nari mfite ngo none ubusigaye indirimba ndamutumbira ndamwitegereza nkabona arimo arajya mu birera agaruka nkabona ku maso ye sinzi ukuntu hasa nkabona ararabagira naravuga ibintu aravuga ngo iyo ngeragejwe n'umwanzi satani ndwaniyo ntambara nambaye ubwo ndamwitegereza ngo ni igitangaza nk'uko Yesu yanyije indirimbo arayiririmba bwari bwo bwa mbere mu matwi ya narimenyereye za misa narimenyereye ishapure n'ibyo nuko araririmba ngiye kumva numva ikintu ku mutima pe kirahuze numva ikintu gisa n'agahinda gitangira kunjya mu mutima uyu munsi hari imbaraga zitagihari abantu baranimba bimeze nk'umwirato bimeze nk'ibintu ariko bidafitemo ingufu bidafite ijwi nyine ugasaba umuntu yarishyoronze rirashyoronze neza abantu bagaseka ariko nta mbaraga zibirimo iyo ndirimbo uwo muntu yararirimbye yari afite akagoma kikiye mu kwaha gusa kare akavuze kandi atari uko aririmba ntaho bihuriye n'ubu araririmba ngiye kumana indirimbo yamfashe ikajya ngo ni igitangaza Yesu yarangije reka umwanya wo kwigisha uzagerere atangire kwigisha mu yigisha nkabona aragira ati kandi ati wi wananiranye ati wewe umusinzi w'uruharwa ati wewe wabaye gutya ati none nkabona urutoki rukozaho ni Yeruza nkabona nta n'undi muntu areba hikumva rero yagiye kurangiza ati erega haguruka yagize atya urutoki sinzi uko nabyagenze banahagurutse wagira ngo urutoki rwarimo nk'ikintu cye kiragutera kiranerura ndahagara ngiye kwisangana isaha nahagara numva ijwi rirambwiye ngo uhagurutse mu mutima numva ngiye kwicara ndwana n'iryo ahandi barindi bwije kambwiye ati bakubonye irindi kuri kambwiye ati barareba ibyo wambaye ndakirana aho ngaho uko nagahagurutse arahaguka ati ngwino igira imbere ngwino tugusengere ndatambuka ya myenda ndayibagirwa ukonsa n'ukuntu meze byose ndabyibagirwa reka nkubwire buriya hari imbaraga uyu munsi wavuga ko zitagihari abantu babuze babwiriza butumwa badafite kwiza butumwa ashobora kuza akigisha akaryoshya abantu bagaseka bakagira gute ariko hari imbaraga zo mu butumwa zikomeye zampangaye jyewe narakubiswe ntabwo nigeze ndira akada
kurusha kandi bamasa makofa bahungu ari gihe twabaga turi mu kabari habye bakankubita nari numuntu muremure nyine bagagira ngo naranakuze kangwe ntarira ryaje babo ariko naratangaye yagiye kumuhamagara yagiye kuva ngo ngwino amarira yaje nibindi nasikindishije numva kiranyubiye ariko nkumva mfite agahinda nagiye bwa mbere ndapfukama nta n'umusambi wari uhari nta n'ikintu cyari gihari hari mu mabuye ndapfukama araza arambika ibiganza maze numva arirukana dayimoni abawe nirukanye ubusinzi nirukanye avuga mu mbaraga aravuga ibintu byinshi arangije kuko niko amarira yakaje aravuga ati Yesu aragukijije hari n'abandi ariko sinanabarebaga bari bapfukamye ninjye wirebaga gusa turangije rero abavuga ati muze kujya hariya tubagira inama saho natangiriye abatu uyu munsi Yesu aje mu mutima wawe bya byaha byose ubireke bya bindi wabaga mu bireke bwa businzi wakoraga ubureke bya byaha byose wagakoraga ubireke Yesu agiye mu mutima wawe kandi ashaka kuzagukoresha ndakubwira ukuri navuye aho ngaho nakijijwe mbyiyumvamo ko byabaye ariko ntangira kugira umutima ese nibuka rero abanywanyi banjye b'inzoga hari ubwo witwaga Rudaterurwa we yari inshuti yanjye mbagahamani Rudaterurwa nzamubwira ko byageze ubu sinzongera kunywa inzoga umutima ukabwira uti reka gakiza azakukura ku nzoga nongera ngeze mu kabari ndazigwa abantu baraza bajya kubwira pasiteri bati wa muhungu nubwo yapfukamye ejo ariko yanyoye inzoga icyantangaje ntiyambwira nabi twarahuye ntiyambwira nabi ahubwo bibaye nimugoroba mbonaje iwacu aje kundeba aranganiza habe ngo anambwire ko yabimenye ambwira ati rero iyo umuntu atangiye gukizwa ahura n'intambara aba yakundanaga nabo n'ibyo yakundaga ntibiba biramuvaho ariko buhoro buhoro wowe uyuza usenge ndavuga ni sawa ku mutima ntubwo atankomerekeje cyangwa ambwira ibigambo sawa nzaza buriya mi hari ibintu abakozi b'imana bakwiye kwirinda kubwira abantu no kubacamura ukumva umuntu wenda hari ikintu cyamunaniye ntarakireka ntarakivaho ariko ugasanga umuntu amubwiye nabi ntabwo dukwiye kuvugana kuko imbaraga zo kwikura ku bibi ntabwo zoroshye ntabwo twazibona nta nubwo ari ibintu bihita byikora nawe urabona ibintu nari mazemo imyaka cumi na birimo kugira ngo rebe bihite bimbaho otomatikoma ntabwo byari byoroshye uyu munsi wa none abantu aza gukizwa ariko buhoro buhoro ikintangaza nuko yanaje akanyigisho yamaze inyigisho nikamubwira yamaze inyigisho sinzabyibagirwa yamaze inyigisho akabaha akambwira uko umuntu abyarwa ubwa kabiri uko atabyarwa n'imbuto ibora arabimbwira binsobanurira aranze arambwira ati kizagushoboza ni uko uzabatizwa n'umwuka wera ibyo nabyo ni ubuhamya uko wabyo nzabutanga ngiye kumva numva agakiza karahamye ariko nsigaranye intambara zo mu rugo ikeje ubundi nigishagaho cya gihe papa na mama n'umuryango w'abanywi ndakubwira ukuri wacu mu Gisaka bari abanywi kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 30 inzoka baziyengera kuba barafite intoki sokabazinge nta nubu yewe nanakuze narinze mu musore ntazi kumuntu wabaye umusoranywa umutobe dukata umutobe wari uw'abana n'imineke niko twabifataga niko nasanze iwacu bameze noneho rero nadukanye ibyo kunywa imitobe aho uzavamo mugabo ki uzafata ijambo hehe bizagenda bite agenda nkabaza pastori ntese ko arambwira ati wowe ukomeza icyo wakiriye n'icyo wizeye imana izagufasha bigera igihe rero gikomeye cyane ngiye kukubwira cyo kugira ngo njye kurambagiza urumva iwacu ntituvuga rumwe kandi nanone nkavuga nti kuvuga rumwe nabo ni uko bashaka ko nemera inzoga kazisubiramo icyokora narabafashaga kwenga ibitoki narabikoraga no kubashyirira aho ngaho banantuma nkabikora sinzi kugira ngo ntaza ari igisitaza mu rugo
hanyuma nkagenda nkabaterura nkaba sinzi cyo ndaboneraho kubwira abantu ari nk'umudamu ufite umugabo wakijijwe ariko umugabo atarakizwa akamubwira ati nzanire byeri hariye umugore akavuga ati sinkora uburyo urica ubutumwa banyumve rwose papa yari yaramugaye kuboko urumva ibintu byose nagomba kubikora narabafashaga ikizira ko nyishyira mu kanwa ntabwo nayishyize mu kanwa ariko kuzibahereza narabikoze kandi pe ntacyo byantwaye mahoro yanjye mu mutima umuntu wazinyoye pasta wumvaga dafite akarari kaza byari byararangiye burundu icyo nkubwira ngo burundu ndahugwa nkuko ngubimeze niko byagenze ndahugwa naraziteruraga rero nkabaha bisa ubwo nyine ngira ngo noroshye n'ibintu wenda ndebe ko nitugera igihe cyo kumanarambagiza bazangira mu ariko ikintu cyantangaje nuko byageze icyo gihe bakinanjye babatereka reka reka iwabo umukobwa inshuti yanjye bisozi batunze naho bitirukira ngira ngo urahumva ni mu rutoki na bugingo n'ubu nizo banywaga ba papa we ba mama we baki ba bose ntangiye rero umushinga ndababwira ndenda gusaba bati mbere yo kuvuga ikindi uzasabisha iki ariko se utarajya gusaba ko wari ufite ikibazo cy'abakobwa bakwanga mbere ubu none ugeze mu rusengero barabonetse se emi ikintu cyantangaje gikomeye cyane nageze mu rusengero maze gukizwa neza maze kuba mu nzu y'Imana nakubwira se ko nakunzwe n'abangani bose hafi bose noneho nje bose uciye ahadagukunda icyo gihe rero urukundo rwacu rwo rwarangwaga n'uko umuntu akuzaniye umusambi ikirago umukobwa barabinzaniye nk'abagahe babizana mu rugo nyine nuko naza mama akambwira ati hari umukobwa witwa naka wakuzaniye areba nyine nicyo cyarangaga urukundo nacyo barankunze ku buryo nanjye ngera igihe muri uwo mpitamo nuko ngeze aho rero nkundana n'uwo turi kumwe ubu niwe mvuga igihe cyo kumusaba kigeze ibibazo biravuka n'uyu munsi tujya twicara tukabiganira Imana yagira ngo ice inzira kandi tunyuzemo na icyo kintu cy'inzoka gihashwe kivanweho ariko tubaye nk'ibitambo kandi koko uyu munsi wa none byaremewe umusore w'umurokore bazi ko asabisha umutobe y'ifanta asabisha ibinyobwa bidasindisha ariko icyo gihe rero barampamagara banshyira aho ngaho barambwira bati rero ntawe mfite data wacu w'umunyamujinya urenze n'abandi ba data wacu baba ari we bahamagara baratwibaranyica fata ijambo aravuga ati rwibasira ntikarame uremera ko turi ababyeyi bawe nicyo yabanje nti uremera ko yari so nti uremera ko yari nyoko nti uremera ko yari so wanyu nti uremera ko uyu nguyu yari mujya bose aravuga nti ni rwose twaguhamagaye rero uremera ko twagusabira tukagukwerera ugashyingirwa nk'uko bakuru wawe byagenze nti hitamo ibintu bibiri niba ari ugukurikira Habineza ari pasiteri wacu n'amamesa ngo baravuga ngo twajyanywe n'amamesa kuko muri 77 amamesa ntiyapfaga kuboneka yarahenze noneho bakavuga ko twamukurikiye ngo ajye aduha amamesa niba ari Habineza n'amamesa cyangwa ari twe nk'ababyeyi bawe tuzabone kugusabira numve mu mutima wanjye ikintu kinjemo ndamubwira numva rero babyeyi banjye ndabakundana nabo ba ariko arimwe ari na Habineza n'amamesa ye muvuga ntawampamagaye umuntu wampamagaye ni Kristo ibyo mutazankorera azabinkorera ngo mvuge iryo jambo bose barahaguruka ngo ntimwumva ngo guhera none ngo mureke imbwa gutyo ngo mureke imbwa ngo si we wa mbere utunaniye ngo sinawe wanyuma barasohoka baragenda n'umujinya mama rero aransigarana arambaza ati mwana wanjye ati buriya ari ijambo rikuvuye ku mutima koko
ati imbere ya so na marembo na karondo na muhire bose arabano na rugero inyange urahangaye mwana wanje uri ubishongwe ukuri agira atya ati enda urabeho mwana wa ndagukarabye ndako sigara rewa hagati yame nanjye nagera mu ibase wa mugandi bibintu mvutse nsabigira ndagenda bibwira pastor ndamwaga ni mushumba rero kibazo cyabaye mubwira uko navuze harambwira ati pfukama ngusengere imana yaguhamagaye imana yagutoranije izabikora aransengera urumva ari intambara irahari irahari ubwo ndimo ndakundana n'umukobwa munsi wo gusaba rero ugeze amakuru y'iwabo se bo wumva nabo byaruko yarabibabwiye nabo baramubwira batusabwe n'uwahe none wowe rero bikanagerekaho na kandi yari umukozi wa komine urumva none wakaba ati niko wa mufunksioneri kazi usabwe nande bakamubwira abahungu baba veterineri bari bakabize bakamubwira abahungu b'abagoronome bari bati n'umwe muri batoye n'uwe bati akagenekereza baza gutata rero bamenya uwo ari basanga ni akarokora ati niba ari uko ukaba waramukunze nawe arababwira ati ariko niwe nakunze niwe imana yambwiye arambwira ati niba ari uko nk'uko rero wowe azajya aza kugusaba mu mwere imitobe yanyu hari noneho nanjye muri uwo mbwira ngo asabi mbwira murumuna wanjye nawe wakijijwe uyu munsi ni umupasiteri witwa Wilson akaba ari we wikorera ikibi akajya kunsabira tukajyana ugenda muri babiri nuko turagenda ku ituru ya mbere ituru ya kabiri akajya yijyana gutyo gutyo muzinywera hese bageragaho bakamushyira nk'ariya nuko bakikorera ibyabo wa mutobe nyine bagasa n'abawushyize ku ruhande ukanyobwa nabo bawujyanye n'uwawujyanye n'abandi barokore hari nk'abarokore bake nk'abangahe nuko ariko buhoro buhoro ibintu birashoboka biraba imana irabikora nk'uko pastori yambwiye ndashaka kukumenyesha ko ubukwe bwacu bwabayemo ibitangaza urumva abantu banze gutyo nta nkwano baguha ntaki byose twarirwarije ariko ibintu birakunda ubukwe buraba ndibuka ko bwabaye noneho batangira bamenye ko buzaba ntacyabuhagaritse batangira noneho kuza ngira ngo nk'uyu munsi kuwa gatanu ubukwe buzaba ejo batangira kumpamagara ese bimeze bite gutyo gutyo nibuka ryaje muri ba ngo ntimuzabagarukire bo bazabagarukira nibo bazabagarukira buriya iki kintu cyangishije ko turamutse dushikamye ku byo twemera ku byo twizera ntitubiveho tukaba abahamya babyo tukabanza tukanyura muri sitarago tukanyura mu ntambara tukanyura mu bibazo amaherezo bazatugarukira ikibazo ni uko inkuba ikubita tukabireka tukanyeganyega iyaba byakundaga wakumva inkuba zikubisa wakumva ibyago bibaye wowe ugakomera ugashikama nta kibazo imana yazigaragaza kandi yaziyerekana uko byagenda kose kuri ubu bintu byaroroshye icyo gihe nta nzitizi mwahuraga guhamagara nta telefone kwandikira sinzi agapapuro kamugeragaho ryari icyo kintu ni ikibazo gikomeye njyewe nakubwira ko amakuru yo kugira ngo tumenye nk'ubwo twamaze kurambagiza igihe njya kwiga igisenge baze kuva ikibungo ugiye igisenge nta kuvugana ntake ndibuka ko no kwandika warandikaga ibaruwa ikamara iminsi mu nzira icyo ukora ikindi nanone wenda nta ikamara iminsi mu nzira kandi twe byabaga binabujijwe ko tubonana kenshi mu mategeko y'idini rya Pentekoti cyabaga bibujijwe ko umuhungu yikubanaho n'umukobwa nubwo baba bakundana cyaraziraga ubwo rero twabonanaga gake ku rusengero ubundi akagenda tukamara ibindi bihe tutavugana nuko byabaga bimeze ndibuka ko yigeze kunyandikira akabaruwa rwose akanyandikira cyane cyane ko namurambagije ntahita anyemera ntabwo yanyemeye uwo munsi bitandukanye n'iby'uyu munsi yabanje kubyanga yabanje kumbwira ati byihoreye ndategereza mbanza kugira ngo yaranabyanze hashize amezi abiri
nibwo yanyandikiye arambwira ati byo wasabye imana bizabe nkuko wabisabye ya n'ubyishimo birangishe rwose nuko kandi no kurambagiza ntabwo twapfaga kubikora cyambere twarabisengeraga kuko abapasiteri baradutozaga bati urugo si ibintu by'umukino umuntu muzamana n'igihe si ibintu by'umukino mujye mubisengera re ndakubwira ukuri narapfukamye twarapfukamanye n'abahungu twabanaga icyo gihe twese twari urubyiruko rungana twashushe n'abarambagiriza kimwe tunarongorera igihe kimwe twarapfukamye turasenga tugasaba n'ibimenyetso ndibuka ko nigeze gusaba ikimenyetso reka nkikubwiye narasabye nti rero mana dufite ubwoba kuko barabwiraga ati urashatse nabi ukagira umugore mubi ibibazo birakuvukana bikagiye kandi ntiwongera no gushaka undi mbese nuko ntabana imana yanjye usaba umugore rwose nuko bigiyeho rero nsaba ikimenyetso ndavuga nti ndashaka iki kimenyetso nzajye kumusura nsange batetse ibitoki n'amashaza mabisi warabikundaga se oya batetse n'igikoma nibyo ngibyo ntabwo ari uko nabikundaga ahubwo navuze nibyo n'ibimenyetso ubundi urabona iyo usuye umuntu akenshi na kenshi hari igihe ashaka akanyama agashaka ibindi nk'ibyo agashaka n'amata n'iki cyangwa fa ndavuga nti ndashaka ko nzasanga yatetse igikoma yatetse igitoki n'amashaza ikintu cyanangaje nagiyeyo ndamusura baranyakira ngiye kubona mbona baruye ibiryo ibitoki n'amashaza n'igikoma ku mutima nabaye sawa karabaye ibi ni byo nasabye imana icyo rero nakigendera ngo nkabaye sawa nabonye ibimenyetso wenda n'iwacu nubwo bandwaye ari biki byiza ndibuka ko banamurwanije bamwe batariko se gute ariko kuko njyewe nari narasenze nasabye n'ibimenyetso narabibonye ukwe buraba bigenda neza imana dukora ibitangaza nabyo ni ubuhamya burebure igihamya gikomeye cyane ntabura kuvuga ku banyumva ni iki urabona muri icyo gihe n'ubushobozi bw'abantu bwari buto mu buryo bw'amafaranga ubushobozi bwari buke ariko ikintu cyananga twagomba gukodesha imodoka yo kugendamo icyo gihe nta n'imodoka zabagaho cyane nk'umuntu wakoraga muri komine ya hari imodoka z'amahirikisi toyota hirikisi hakaza na madayihatsu ivatiri yari iy'abantu bake n'abake ndibuka ko no ku murenge w'iwacu ngira ngo umugabo wari uyifite ya pejo witwaga gahanga niwe wari ufite pejo ubundi rero ubwo twapangaga ko tuzakodesha hirikisi ubu icyo gihe ntibyari bujijwe ko abantu bagenda kuri karisori twagomba kugendamo imbere hejuru hakajya bakwi n'abandi bantu n'abafiye doneri ko icyo gihe bari na benshi babaga umunani cyangwa icumi n'abafiye doneri nuko narabisengeye imana iramwe ngo nzakorera ibitangaza turi gusenga hari kuwa kane ubukwe buzaba kuwa gatandatu ubwo mukuru wanjye nari mfite mukuru wanjye ufite imodoka wo kwa data wacu yatwaraga ibitoki i Kigali yaranyije arambwira ati imodoka ntizakubera ikibazo hirikisi yanjye izabatwara haje i Kigali tumenya ko bamufashe imodoka bayifashe abandi nta kundi wonyine tuzakora n'amaguru nabyo byabagaho nyine abantu bagakora n'amaguru dusenze imana iratubwira ngo ninjye kwa musenyeri witwa Gasibomana musenyeri kwa padiri ngo mubwire ko nshaka imodoka kwa musenyeri w'umurokore kandi icyo gihe nta nubwo byafatanaga wenda naba no muri iki gihe byaroroshye bumva nibyo njyayo kwa gatanu ubukoresho ngezeyo kuri geti gusa amarangira turashaka ndashaka musenyeri ndebye uko nta gasore yabonye hasi musenyeri ajya kubaza habaza abandi baravuga ati hari umuntu umushaka baragenda baramubaza baravuga ngo ninze ndaza ngera mu biro bye ngo ngere marambaza atese mfite uruwahe na mugani wacu ni hariya hakurya twari twegeranye mfite ubukwe ejo
numvise mu mutima rwose mpatwa kuza kubasaba imodoka yo kumfasha mu kwe nta modoka mfite nta nubwo yarengejeho ijambo yahamagaye uwo bitago Baride Baride yari umushoferi we ahamubwiye ati uyu musore mu mutegurire imodoka y'ubukwe ejo izirirweyo izagaruke nimugoroba ivatiri ya Fiat yewe yewe njyatu kugira ngo imane emi uratangara ikilometre ku mafaranga 20 niko bayibari kilometre ku mafaranga 20 zamino nayihingukanye kwa badata bukiyo giyo babandi bakiritikaga bavugate reka reka baravuga ati muzase mureba aho twabereye doro mukwe kwa sebagabo papa witwaga sebagabo cyinda nambaye neza ibyo bitaga turuwa PS shariga umwiri gukurikira Yesu ntabwo ari bibi rwose abantu babimenye ntabwo Yesu atumara amaza Yesu ni umugabo nta kimunanira icyo dusaba ni ukumwinjiramo neza tukaba muri we nawe akaba muri twe ibindi byose akabikora ukwe buraba ukwe bwarimo inyama icyo gihe kugira ngo ugire inyama mu bukwe ntabwo ukwe bwarimo imigati ukwe bwarimo ibintu cyo kuri kitarimo n'amafoto ntabariho nta za kamera zariho n'ubunyamuga n'imana rwose kuba nta kamera yari iri icyo gihe ngo twereke abantu ibitangaza badukoreye n'uburyo wari wambaye n'uburyo nari nambaye n'inkoni icyo gihe twajyanaga inkoni nuko ubukwe buraba bacu barabibona niho batangire kwemera ko ibyo ndimo ari byo baragaruka noneho byanjye by'imitwaro byo kuvuga inzoga barabireka babonye ubukwe bwabaye nta nzoga irimo kandi bukaba bwiza abantu kuko twari dufite abarokore bamwe nageze n'amahirwe hari abarokore bantaye ubukwe b'i Kigali bigasave na korari igasave iraza n'iki ibintu bibindi ibintu birakomera ubukwe buraba bwiza iwacu barabibona batangire kubona ko Yesu ashobora noneho byari n'ibyo kunyanyasa no kumbwira nabi batangira kubigabanya niho rero n'abantu batangiye kubona bate ah kumbe Yesu ariho abandi batangira kugenda bakizwa batujyoye ininga buhoro buhoro biza kugeza n'igihe n'iwacu mama nawe arakizwa papa niwe witabye Imana adakijwe ariko mama yarakijwe na bo mu miryango ya data kwa ba data wacu barakizwa bamaze kubona ibyo none batangira kutwemera nk'abakozi b'Imana ubwo tuba dutangiye no gutera intambwe zo kwavuga butumwa noneho twavuga ibintu bikijyana tukiraho nta muntu yakwifuza kumuva imbere dukurikije ibi bintu byose Imana igucishijemo yari ifite ikirimo irategura ntekeza ko uyu munsi cyane nakwiye gusangira twifuzaga nanone tubwire mumaze gushakana none muri abana aracyari umukozi kuri komine oya aho naho ni ibindi bindi uti byagenze bite rero naho harimo ikintu cy'ikibazo wenda twita nk'ibitekerezo bigufi byari mu itorero icyo gihe ngo dukizwe tushakane mba nagize umuhamagaro wo gukorera Imana ubwo rero mu itorero bakavuga bati nta muntu ukorera Imana ari wenyine n'umugore mugomba kujyana ibintu by'akazi bigomba umaze kubona inshingano icyo gihe maze kubona inshingano nari umuvuga butumwa ndetse batangiye no kunyohereza kuko twe twatangiye no kugenda twoherezwa tutarahabwa n'umupastori si uko yaretse akazi neza akavaho tujya mu muhamagaro ibyo twitaga umuhamagaro cyokora mu ruhande rumwe koko wajya kureba nk'ubwo ngubwo nagomba kwimuka nkaviwacu nkagenda ariko iyo bibi ibintu byenoruganize bitekerejweho yajyaga nawe no guhabwa mitasiyo agakora ahandi twagiye ibyo rero ntibyakozwe twabirekeye dutyo turavuga tuti heri tuzabaho mu buryo bw'Imana aho rero naho tuhatangirira ibibazo urumva umuntu yavuye ku kazi kandi nanjye si impembwe icyo gihe baduhaga icyo bita isabune isabune ya mbere nabonye yari ihwanye n'amafaranga 700 bagakuraho 70 ugasigara na 630 buri kwezi niyo nabona niyo natangiriyeho nyamaraho n'igihe ubundi agera ku 1000 bagakuraho icyacu bagasigara 900 ubundi abicyabiri
batuzaniraga ibishyimbo, batuzaniraga ibirayi, batuzaniraga ibijumba, natwe tukanahinga tugahinga. Nuko madamu buri yarahinze cyane, uretse kujye byari byarananiye. Nageragayo nakubitaho nkumva imbavu n'ijosi birahiye. Nuko nkamubwira nti araho ngiye gusengera abantu cyangwa ntabwo byanyoroye je ni byanyoroye mi. Ariko we yarahinze, yo yarahinze, we yarahinze. Uyu munsi rwose ngo bwana Imana warakoze kuturuhura. Imana yaraturuhuye, byo nabyo n'ubundi bwamya tuzatanga mu kindi gice. Ubuzima ubuzima bw'abakozi b'Imana icyo gihe bwari ubuzima bugoye kandi bukomeye cyane cyane nko ku buryo bwo kubaho. Hari agakorasi kamwe wigeze gutera ndakumva ngo uyu munsi wenda waragahinduye, ngira ngo nakukavugeho ukuntu mwaririmbaga ngo naho ibindi byose wa ngo ukadu ngo naho ibindi byose wabireka mwami ngo ukaduhindura ibikoresho byawe ngo ukazaduha n'iherezo ryiza ngo ntacyo. Ntekereza ko icyo kintu nacyo kukiririmba gutyo burya ibyo twatuzana kano nabyo ntabwo ari dukwiye kubigenzura. Twebwe twumvaga ubuzima wabaho bwose ukaba umukozi w'Imana ukaba igikoresho cy'Imana bihagije, ariko tukibagirwa ko n'umubiri n'ubuzima tugomba kuba twabayeho mu buryo bugoranye buruhije. Nababwira iki se, nzabivugaho ubutaha. Twabaye ahantu bita rukumberi, twahagiriye ubuzima butoroshye, twabaye kabarundi yo wumva nirirwaga ngenda nkarara ngenda ndi umupastori. Nta kintu no kubona inkweto ari ikibazo, no kubona ishati ari ikibazo, igari ryari ryaranyumishije. Uko ubwo buzima twabubayemo, noneho ugasanga nyine ikintu cyo gutekereza ku murimo w'Imana cyane, cyo gutekereza ku butumwa bwiza cyane, nicyo cyafashe igice kinini cy'ubuzima bwacu. Ariko ubuzima bwacu bundi turabwibagirwa, nk'abana bacu bagiye babaho mu buryo budashemeye. Ugasanga umwana yizaha tukahamara umwaka, tukaba turamujyanye akiga ahandi, agenda adindira asubira inyuma. Kandi nabwo n'ubuzima bariho nabwo butoroshye, bubananira, bubagora. Ibyo bintu kubera imibereho. Ubu rero wenda nubwo ubu ngubu hari ibyo tuvuga, tukavuga tuti ibihe bya mbere, nibyo koko ibihe bya mbere birakenewe byo mu mwuka. Ariko nanone abantu bakeneye, hari ibintu bitakiri ngombwa rwose, utajya kuvuga ngo abantu babigarukemo. Nubwo tuba tuvuga hari abandi bazana bati itorero ry'umwimerere nyine ni umwimerere mu buryo mwuka, ariko hari ishanjoma, hari ibintu byahindutse bitashobora kujyana n'icyo gihe, utashobora no gufata nk'icyo gihe uko byari bimeze. Uyu munsi bikaba byarahindutse ukundi. Pastor, wenda tuzagaruka mu gice cya kabiri nanone, ariko uyu munsi twibaze mwakira agakiza icyo gihe. Iyo urebye inyigisho ziriho uyu munsi n'inyigisho umwe mufite icyo gihe bitandukanira he? Biratandukanye. Ndashima Imana kujya ubikubwira, ndi umubwiriza butumwa, nabwirije icyo gihe n'ubu. Icyo gihe ibibwirizwa, inyigisho zatangwaga, zabaga nyakuzitanga we ari modeli, nawe ndabivuga gute, yifatanije n'izo nyigisho adatandukanye nazo. Ubwe ibyamukoretseho, ibyamukoretsemo akaba ari byo anavuga. Uko yihane, uko yakijijwe, nk'ibi ndi kukubwira, akaba ari nabyo abwiriza abandi. Noneho kuko ibyo mbwiriza Emi yanandeba akabimbonamo, akaba ari nabyo nkora. Noneho rero ibyo byazanaga ubushizi bw'amanga, bigatuma ubivuga utanyeganyega, udategwa. Noneho hakagerekaho n'imbaraga z'umwuka wera, ibyo bintu rero bigatuma ubutumwa bugira imbaraga.
muri iyi minsi abantu benshi baravuga ibintu harimo n'imitwe harimo ibintu byo gushushanya umuntu agira ngo hari ate sinzi uko basigaye babyita bafite za terime nako ngo ni ugushushanya ngo nabashushanije nagize ne ugasanga umuntu agiye hariya mu giterane yateguye igiterane ariko afite cyo gusatura ariko afite igishushanyo yakoze afite plan yakoze ibyo azadaha muri iyo teranire ibyo azakura mu bantu bazaza akaba ari byo agamije twe rero muri icyo gihe ntabwo ibyo byarimo wavugaga ibintu bijyanye n'umutima ukomeze ukomeze ukuri akaba ariko ubikora byatumaga rero ubutumwa bugira imbaraga bitandukanye n'iki uyu munsi hari icyo twita wenda nk'amatorero y'ubyutse asa n'avutse nyuma y'icyo gihe muri mwewe bamwe muri bakava muri mwe bakayazamo abandi bakabaturutse hanze bakayazamo nuwe mumaro byatanze kuza kw'amatorero y'ububyutse cyatumye habaho reka nkigereranye n'umuyaga usa n'ububyutse byatumye abantu benshi bakangukira ibintu byo kujya mu nsengero icyo kintu urumva twebwe icyo gihe hariho Pentecôte imwe wenda reka nange urwo rugero hariho Pentecôte imwe ari yo abaye ADEPR nta zindi Pentecôte zari zihari uyu munsi rero hari za Pentecôte nyinshi ujya kugira utyo ugasanga umuntu utaraje muri Pentecôte ya ADEPR yaragiye muri Pentecôte ya Zion utaragiye muri Pentecôte ya Zion yaragiye muri Pentecôte yo restoration cyangwa se n'ahandi n'ahandi ibi bintu byatumye Imana isa nitangatanga ahantu hose ku buryo abantu bisangamo gusa ikigikenewe ni ukugira ngo aho abo bantu aho bagiye bahabone ibikwiriye bihwanye nuko babona agakiza muyubake uwo ni umumaro ukomeye cyane wabayo dusa n'abagana ku musozo w'iki kiganiro cyangwa se iki kiganiro twakwita nk'ihumure aho mwagaruze mutanga ubuhamya umuntu agahumuriza abantu iyo urebye umuco w'icyo gihe cyane uyu munsi ni uwo ukwiye guhinduka tukagarura uwa kera cyangwa se tukawureka ukurikije ibiri uyu munsi hari ibintu bidashoboka uhereye mu mirire ko twaryaga icyo gihe twajyaga tujya mu biterane bakadutekera ubugari bakadukorera n'icyo bita ngo ni isupu mbyite ntyo ugasanga nyine turapfa kubirya uko bibonye iyo mirire siyiriho uyu munsi hari imitekere hari imyambarire urumva nk'icyo gihe twapfaga kwambara uko tubonye wanahagarara imbere y'abantu bikemera urumva uyu munsi emi ntabwo wapfa guhagarara imbere y'abantu uhambaye uko ubonye ntabwo byemera hari umuco navuga wo kubaha abakozi b'Imana icyo gihe dufite uko twaga abakozi b'Imana ariko uwo muco nawo ntukwiye kuvaho ni nawo ukwiye no kugaruka umuco wo kubaha abakozi b'Imana ariko nabo biyubaha bakwiye kwiyubaha kandi bakubaho usanga uyu munsi abakozi b'Imana basa naho babatesha agaciro ugasanga umuntu arabavuga uko abonye arababwira uko abonye babanyamitwe nyine ni wa mukobwa umwe ngatukije ariko icyo cyubahiro duha abakozi b'Imana cyagakwiye kuba kiriho n'uyu munsi tukubaha abakozi b'Imana nange ubundi umukozi w'Imana ariko mfite abansumba mfite abandi bakuru banjye mfite abanyobora mfite nkabubaha iki kintu cyo kubaha abantu bakwiye kukiga bakakimenya bakubaha abakozi b'Imana Nyeko wa pasteri hari ubutumwa wumva na none wagenera abadukurikiye muri uyu mwanya by'umwihariko urumva iyo tuvuze ngo ihumure ni uguhumuriza abantu ariko uhumuriza abantu yabonye iki yaciye mu ki arimo arabwira abadukurikiye none kugira ngo nabo bumve bakeye ihumure ya murakoze cyane abantu nibahumure nk'uko iki kiganiro cyitwa ihumure dutanga ni iki Yesu aracyariho aracyakiza imitima y'abantu ahangaha abantu bamenye ko agakiza kadahinduka Yesu aracyari wa wundi uko yankijije niko ashobora gukiza uriya niko ashobora kugukiriza umwana wananiranye niko ashobora kugukiriza umugabo wananiranye niko ashobora kugukiriza umugore wananiranye kuri Yesu biracyariho biracyariho biracyakoreka ibitangaza nibyo mvuga ibitangaza biracyakoreka abantu ni babimenye
gose ko bishoboka n'uyu munsi uko nahindutse icyo gihe Imana ikampindura kugeza n'uyu munsi nkahinduka n'umukozi w'Imana n'uyu munsi wa none hari indirimbo ivuga ngo sigaho kwizera gukena wa wundi yakizwa ngo wibuke ko Paulo nawe yari umwanzi w'ibyiza cyane cyane ndibanda hahantu ndabwira abantu ufite umugabo udakijwe ufite umugore udakijwe ufite abana badakijwe ndetse ukabona usa n'uwataye ibyiringiro haracyari ibyiringiro pe ahumure amenye ko Yesu ashobora kubakiza kandi abasengere abereke Imana Yesu azabikora. Reka dushimire professeur umwigisha wacu akaba Reverend Pasteur Rwibasira Vincent umubyeyi wacu kandi hari benshi badukurikiye umwanya yareze ndetse bigiye kubirenge bye munsi nzi neza ko aho bari bavuga bati uwo musaza yadukoreye ibintu byiza twagiranye ibihe byiza musangize benshi iki kiganiro cyangwa se cyo bita gusharinga kugira ngo benshi bamenye ihumure umwami Imana arimo aragenda atanga mu gihe nk'iki ni ku Ihumure TV nge narikuzo Emmy mushoma twari kumwe mwabonanye nawe mwamubonye mu musuze muri comment niki hanyuma atwemereye kuta tuzakomeza n'igice cyaka yes zakoze cyane mushoma.